Kera habayeho umugabo n'umugore, bukeye umugore arasama. Umunsi umwe uwo mugore yegura ikibindi ajya kuvoma kandi akuriwe. Aragenda aravoma, amaze kuvoma amazi mu kibindi agerageza kucyikorera kiramunanira. Nuko arivugisha agira ati: "Icyampa nkabona unyikorera iki kibindi, maze iyi nda ntwite ntazayibyara umukobwa nkazamumushyingira, nazayibyaramo umuhungu bakazanywana." Ako kanya inkuba irakubita, ikibindi iragiterura igitereka mu rugo. Biratinda maze wa mugore arabyara umukobwa bamwita Nyiramwiza. Amaze kuba umwangavu, umurabyo ukajya uza ugahagarara ku muryango ushaka kumutwara. Nuko wa mukobwa akaririmba ati: "Erega sinari nakura yewe wo hejuru, ninkura nzagusanga." Bikomeza bityo, ababyeyi be bamubuza kujya hanze kugira ngo inkuba itamutwara. Umunsi umwe abandi bakobwa baraza baramushukashuka ngo bajyane gutashya kwahira ishinge. Nuko yiteba ababyeyi be maze ajyana n'abandi. Bageze ku gasozi imvura iragwa, abakobwa bose bajya kugama mu isenga ry'ipyisi. Bagezemo umurabyo ushinga ku muryango, nuko ba bakobwa basohokamo umwe umwe, ugeze ku muryango akavuga aririmba ati: "Njye Nyiramwiza useka amasaro agaseseka," maze umurabyo ukamureka agatambuka. Nuko Nyiramwiza asigayemo wenyine, araza ageze ku muryango avuga kimwe n'abandi. Nuko araseka maze amasaro arameneka yuzura hasi. Ako kanya inkuba irakubita iramutwara. Amaze kugera mu ijuru inkuba iramutunga, babana igihe kirekire. Amaze kubyara gatatu ahetse uwa kane, abwira Nkuba ati: "Ndashaka kujya gusura iwacu, ndabakumbuye." Inkuba irakubita maze iramwororotsa, imuha amatungo arimo inka, ihene n'intama, imuha n'abagaragu bo kumutwaza amaturo n'ibindi byinshi. Nuko Nkuba aramubwira ati: "Uramenye unyure mu nzira y'agatsibanzira, ntunyure mu nzira y'igihoge, naho ubundi wazahura n'umugabo utari njye." Nuko Nkuba amaze gusubira inyuma, wa mugore yinyurira mu nzira y'igihogere ngo mbese arabe iki. Bageze imbere bahura n'igisimba kimwaka ibyo yari afite byose kirabirya, hasigara we n'abana be gusa. Kirangije kiti: "Mpeka," maze nyamugore aragiheka, maze akagenda ahigimba, naho ari ugucira amarenga b'abana be aho bari ngo bahunge, ngo bajye kubwira basaza be ngo baze bamukize icyo gisimba. Ubwana burarorongotana bugera kwa ba nyirarume buvuga uko byagenze, hanyuma bambika imbwa, bafata amacumu n'imiheto baratabara. Bahageze basanga wa mugore agihetse cya gisimba, ariko atagishobora gutambuka yananiwe. Ababonye agiterera hasi, babanza kugica agahera, nyuma bagica amaboko n'amaguru. Ibyo cyari cyarariye byose babivanamo. Nuko baracyica, Nyiramwiza abona gutaha iwe n'ababyeyi be baboneraho. Njye wahera hahera Nyiramwiza. Ububa ni byiza, databuja n'ingendo nziza mbumbe mugabo we.